Turn to your neighbor, tell your neighbor, casting out demons is not for pastors. Mubwire ngo nyuma y'uyu munsi uraza kwireba hino ibwire ngo ndekurira umwana, ndekurira umugore, ndekurira urugo, usohokera muri business. Fire, fire, fire. It's not only for pastors. For after today, you're going to speak to every situation around you, your children, your marriage, your business, and you will cast them out. Ndabashuje mwese mukunda kandi mukurikira ibiganiro byacu kuri Urufatiro Ministries. Uyu munsi nkaba nanone nagarutse kugira ngo tuganire ibiganiro bigiye bitandukanye, ibiganiro bijyanye n'iyobokamana kugira ngo dufatanyirize twese hamwe twubake ubwami bw'Imana. Uyu munsi ntago ndi buze kujya kure, nanjye ndaza kuba nganira namwe ku bijyanye n'ububyutse cyangwa se mbihurije n'ibyabaye cyangwa muri ministeri ya Grace Room, ariko abantu benshi cyane bakaba bari kubirakonta ukundi, kandi hari uko twakagombye gusobanukirwa imbaraga z'Imana. Benshi babivuga sibazi umwuka wera wuzura abantu gute, sibazi ese iyo umwuka wera uje bigenda gute. Nibyo kano kanya ngira ngo ngewe dufata umwanya tuganireho. Turagenda twifashisha izindi ngero byagiye bibaho mu myaka ya kera, wareba nanone ugasanga ni nk'ibyabaye hariya muri iriya ministeri, ariko nanone tugatekereza ati kubera iki bitangaza byose, kubera iki kintu kije kigitangaza abantu bo muri iyi minsi bahita bagitwerera Satani. Ndagira ngo mbabwire Satani nta kintu akora, ahubwo icyo akora ni ukumanipira imitwe y'abantu, agakoresha ikinyoma. Na Yesu Kristo byamubayeho, munsi yari arimo arakora ibitangaza, ari kwigisha abantu baturuka hirya abanditsi bo mu gihe cya Yesu, ni nk'abanyamakuru bo muri iyi minsi baturutse hirya, haraza tuyuni Beelzebul, ndetse na benshi bo mu itorero ry'icyo gihe nabo barahaguruka. Yesu Kristo ntabwo yishwe n'abapagani, Yesu ntabwo yagambaniwe n'abapagani, Yesu yagambaniwe n'abatambyi bakuru. Uyu munsi rero mu kugira ngo tuganire neza turebe, abenshi bibaza ku mavideo yagiye acicikana, harimo aho Pastor Julien ari kubatiza abantu bakikubita hasi, abantu bakuzura umwuka wera, abantu bagasakuza, abantu bakavuza induru. Abantu benshi bakunze kuvuga ngo ni ibintu bidasanzwe, kandi mu mateka y'isi n'aya matorero dufite ya ADPR hari ububyutse bwabayeho bumeze gutyo, bwatumye amatorero menshi cyane musengeramo kano kanya avuka. Ariko kuko Satani ari gutsikamira ukuri cyane, akazana ikinyoma, ntago abantu bari kwita babisobanukirwa neza ngo basobanukirwe ibi ni ibiki, ngo basobanukirwe bikora gute, basobanukirwe ese twebwe itorero ryacu ryavutse gute, ese n'ubuhe bubyutse budasanzwe bwagiye buba mu itorero. Twagiye tubona ububyutse bwinshi no mu Rwanda biraba, aho umwuka wera wamanutse, umushyitsi ugakubita n'inzu zigasenyuka. Ubu iyo yaba ari muri iki gihe kamera zarabaye nyinshi n'abanyamakuru barabaye benshi, nabwo bari kwibaza ati ibi ni ibiki bibaye, Satani yahagurutse. Ubundi umwuka wera ni iki? Duhereye ku mwuka wera ubwayo kugira ngo tugere ku buryo umwuka wera wuzura mu bantu. Umwuka wera ni presence y'Imana mu bantu, ni presence y'Imana. Niyo mpamvu iyo tudescribing Imana cyangwa se tuvuga Imana, tuyivuga mu buryo butatu. Tuyivuga ku Mana Data, ku Mana Mwana ari we Yesu Kristo, ariko nanone tukayivuga ku Mana Umwuka Wera, kuko Imana yarayoboye ubwayo. Imana iriho, yahozeho kandi izahoraho, natwe twese turiho kubera yo. Iyo niyo Mana abantu benshi barayemera. Ariko kubera uburiganya bwa Satani, akimara gushuka umuntu avuye muri Edeni, Satani ntiyarekeye aho, ahubwo yagiye akreye izindi mana. Mu Banyegiputa ukabasanga Imana yabo, mu Baroma ukasanga Imana yabo, mu Bagiriki ukasanga Imana yabo. Ibyo byose bigirwamana bigatuma abantu bacanganyukirwa, abantu bakibaza ese twebwe Imana ya nyayo ni iyihe? Ariko Imana ya nyayo iza kwigaragariza mu buzima bw'Abayisiraheli. Imana itoranya Aburahamu, iravuga ati uru rukirye nirwo nzigaragarizamo mpaka, kuko Imana yakoreraga ibitangaza Abayisiraheli kugira ngo amahanga abakikije
abone ko hari Imana, kugira ngo andi mahanga ari hirya hino avuga ati burya hariho Imana. Bari muri Egiputa, ahantu bari bacumbitseho bita i Gosheni, hagwaga imvura, ahandi bari mu butayu, bakeza bakabyara bakororoka, andi mahanga bakikije akavuga ati bariya bantu kubera iki? Niho havuye ijambo ngo abayuda barusha iki abandi. Imana yahisemo uwo muryango wa Aburahamu. Aburahamu abyara Isaka abyara Yakobo na Esawu. Yakobo niwe waje kuba Isiraheli. Imana igenda yigaragarizaho, kamere yayo yigaragariza mu Bayisiraheli, ibaha amategeko bagenderaho, ikabigisha kwitondera icyo Uwiteka ashaka cyangwa se kiri ku mutima w'Imana. Iyo ni Imana. Ariko igihe cyari kigeze noneho kugira ngo haboneke itandukaniro ry'Imana z'abanyamahanga cyangwa se ibigirwamana n'Imana ya nyayo. Niyo Mana yahise izira muri Yesu Kristo, ivukira mu nda ya Mariya, Yesu nk'umubiri ariko nk'Imana, ibitekerezo n'ibikorwa yari Imana iri kutwereka inzira. Si byatinze kuko yakuze ari umwana usanzwe, ariko ubutumwa bwa Yesu Kristo bwamaze imyaka 3 yonyine. Yesu aragenda, agiye niyo mpamvu yabwiye abigishwa bati ni ngombwa ko ngenda, kuko nintagenda umufasha azaza. Umufasha ni Umwuka Wera. Yesu Kristo rero akimara kuzamuka, Imana yasigaye ikorana n'abantu Umwuka Wera. None abantu baruzura Umwuka Wera, abandi bagatangira ati kubera iki buzuye Umwuka Wera bagasakuza. Ninde ufite ikigero Imana yabwiye ati ngiye Umwuka Wera abantu bawuzura gutya? Presence y'Imana yije ikora ibyo ishaka gukora. Presence y'Imana igeze mu bantu habaho impinduka cyangwa se habaho ibimenyetso bitandukanye. Umunsi Mose yari ari ku musozi Sinayi, Imana yamwiyeretse nk'umuriro, inkuba zirakubita aho hafi, imirabyo iraza, bumva ijwi rivugira mu musozi ati ni Imana. Umunsi Eliya yari ari mu kibaya kirimo amagufa yumye. Twebwe wenda ni n'ibintu mu Rwanda byanabayeho, sinabyita nk'amahirwe n'ibyago. Hari ibyago natwe byatubayeho bita jenoside, kubona amagufa menshi. Nkeka ko ku munyarwanda wese ukuze yavuga ngo sarabibona, kuko hari n'inzibutso amagufa gihari. Reba nk'urwibutso rw'Inyamata, amagufa aracyari aho ngaho mu rusengero. Reba noneho Yeremiya ari mu kibaya cyuzuyemo amagufa yumye. Umwuka Wera warashuha nk'akayaga gake gake, aramubwira ati hanurira aya magufa yongera asubirana inyama, nyateremo umwuka yongera agenda. Ni nk'uhajya hariya mu rwibutso akavuga ati aya magufa yose yahanuriye. Reba noneho iyo foto, kubona amagufa ari kwisubizaho inyama agenda atambuka, ngaho bitekereze nkaho. Presence y'Imana iza mu buryo butandukanye. Ariko kandi sindi kuvuga ibingibi wenda kubera yuko ndimo ndarengera umuntu cyangwa se nabogamiye ku ruhande rumwe na rumwe, ahubwo ndi kuvuga ibingibi kubera ko mfite n'ingero, ngiye gutanga n'ingero nyinshi z'aho ibintu nk'ibi byabaye, ariko kubera yuko abantu bari bashyize hamwe, kubera yuko Umwuka Wera, abakozi b'Imana icyo gihe baruzuzanyaga, barabifashe babishyira mu mateka kugera n'aho havutse amatorero menshi. Hari nk'ahantu bita Azusa Street, ni muri California, Los Angeles, ni muri Amerika, aho hari umugabo bita William. Uwo yari umupasiteri w'umwirabura, yari umuhanuzi wicishaga bugufi, ndetse yari yuzuye umwuka w'Uwiteka. Uwo mugabo yatangije ububyutse budasanzwe kubera gusenga no kuyiriza, kubera kwegera Imana no guhamagara Imana, habaye ububyutse budasanzwe cyane. Uti rero byagenze gute? Sinzi ukuntu wakwiyumvisha ububyutse bukomeye ku isi bwatangiriye mu nzu bitaga ngo inzu y'amase, kuko yari inzu isenyutse, hari ahantu hasa nabi, ahantu habi cyane. Kuko uyu William watangije buno bubyutse yari umugabo w'umwirabura, kandi icyo gihe bari muri cya gihe cya colonization, aho abirabura bafatwaga nabi cyane muri Amerika. Abazungu barabakandamizaga cyane, bari mu gihe cy'ubucakara. Nibwo noneho uyu mugabo yicaye, yari ari mu nzu isenyutse, ahantu rwose habi cyane, ariko Umwuka Wera waza kuhamusanga.
kuko umwuka wera nta kindi areberaho. Ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo umutima umenetse ushenjaguwe Uwiteka ntago ajya awusuzugura. Iyi rero akaba ariho havutse inkuru y'ububyutse bwa Azusa Street yaje gukwirakwira mu isi hose, kuko Imana iyo ikoresha umutima wicishije bugufi kandi kugira ngo ihindure isi. Uyu William tuvuga yari umupasiteri w'umwirabura, si yari yarize. Abirabura bari barateshejwe agaciro, nta cyubahiro namba yari afite, ariko akaba umuntu wicisha bugufi. Yari afite umutima unyotewe Imana kandi yari ashishikajwe no kubona umwuka wera akora nk'uko byabaye mu gihe cya Pentecote. Ufashe iminsi myinshi yo kwiyiriza, afata iminsi myinshi yo gusenga, ndetse yabaga ari kumwe n'abantu bakeya rwose bafashe umwanya barasenga kugira ngo Imana yigaragaze. Ku itariki rero ya 9 z'ukwa 4 1906, aho muri uwo mujyi wa Los Angeles, aho yari ari kumwe n'abo bantu bakeya basenga, nibwo umwuka wera wamanutse ku buryo budasanzwe. Ibimenyetso byabagaragayeho, bavuze indimi nshya, abandi bagwa hasi baratembagara, abandi bararira, abandi barasakuza, kuko Imana yari yaje yabiyegereje. Ariko nyuma yo kubona ko Imana iri gukora ibintu bitangaje mu rugo rwabo, n'abandi bahise bafata icyemezo cyo gukomeza guhurira hamwe buri munsi mu masengesho yo gushima Imana, mu masengesho yo kuramya Imana, no mu masengesho yo gushimira Imana. Ariko kubera abantu bakomeje kuza ari benshi, kubera umwuka wera wari wamaze kubamanukira, umwuka wera wagiye urarika abantu benshi, abantu bakomeza baza biyongera. Bamwe baje kureba ibyo Imana iri gukora, abandi nabo baje bayishaka, ndetse hari n'abaje gushungera, ariko bakarangira Imana ikoze imirimo n'ibitangaza mu buzima bwabo. Nyuma nibwo inzu barimo, kubera kuyiririmbiramo, kubera kuyigendamo, kandi muribuka yuko ni akazu gashaje, ni akazu gatoya, ya nzu nayo yaje gusenyuka, ariko isenyuka bitewe n'ubwinshi bw'abantu. Nyuma nibwo baje kubona indi nyubako ishaje cyane ku muhanda wa Azusa Street nimero 312, aho ni muri Amerika, muri Los Angeles. Nk'uko twabivuze, yari yarakoreshejwe n'Abahinde, nabo bari abakene, bayikoreshaga nk'ububiko bw'ifumbire ndetse n'imifuka. Urumva ko cyari ikintu cy'igisitoke, cy'igihangari kidafite epfo na ruguru, ariko abariho bajya kubera aho hagutse, abantu bagiye bahabasanga ari benshi. Nta hantu hatari hameze neza, nabo mu bukene, nta mafaranga bari bafite, ariko icyo bari bafite umwuka wera. Icyo gihe nta n'ibikoresho byo kwicaraho. Icyo gihe bafashe igitanda bagihindura ameza y'inyigisho, bashyiraho urumuri ruke, nta ndangururamajwi, nta mikoro, nta mashusho, ntaki, ariko umwuka wera yari ari kumwe nabo. Kuva aho batangiye guteranira aho ngaho muri Azusa Street, ibihe byarahindutse. Umwuka wera yakomezaga kwiyereka abantu bakavuga mu ndimi zitazwi, abandi bakavuga indimi z'ibihugu batazi. Hari abavugaga Igishinwa, abandi bakavuga Igifaransa, abandi bakavuga Icyesipanyoli, abandi bakavuga Igiswahili, ndetse n'izindi ndimi zitari izabo. Kuko icyo kintu rero nicyo cyatangaje abantu bose, uburyo cy'umuntu wavukiye aho Los Angeles, uburyo cy'umuntu waturutse hirya hino muri Amerika aje agahita avuga Igishinwa, undi akaza agahita avuga Igiswahili, kandi Igiswahili ntibazi cyari. Igiswahili kivugwa hano muri East Africa, akumva ari kuvuga Igiswahili, umuntu yamwumva ururimi rwe akarwumva. Icyo gihe abantu barakiraga indwara batavuwe, impumyi zarahumukaga, amaguru y'abamugaye yarakomeraga akagenda, abantu buzuraga umwuka wera bakavugira ubutumwa mu ndimi, abandi nabo bakabuhindura. Ukabona umuntu umwe ahise afatwa n'umwuka wera, ahise yigisha mu Gishinwa, undi nawe akaje arabasemuriye ati Imana ivuze gutya. Bwari ububyutse bukomeye cyane. Icyo gihe rero ntabwo byagarukiye aho ngaho, kuko abanyamakuru, abashakashatsi, abasenyeri, abantu benshi batandukanye baturukaga ku mpande z'isi, bose baza kureba ibyo bintu. Abanyamakuru bibaza ati ibi ni ibiki bibaye. Abanyamakuru ariko nabo bahagera, babona imirimo n'ibitangaza biri gukorerwa aho ngaho, bakajyana inkuru uko bayibonye. Abenshi bazaga baje kureba, bajya kuhagera umwuka wera ukabafata, bakarira, abandi bagahita bikubita hasi, abandi bagahindukira bakava mu byaha byabo, abandi bagahinduka. Nta cyumweru na kimwe cyashiraga hatabayeho ububyutse bushya. Umuriro wakomezaga gukwira, byari ibihe bidashoboka,
byahindutse by'ukuri. Ibiterane byabo hari igihe bateranaga kuva mu gitondo kugera nijoro, abantu bagasenga ntibagire icyo bifuza uretse Imana ubwayo. Uyu mugabo rero William Seymour ntiyashakaga kuba icyamamare we, asenga we atavuga amagambo menshi. Ibyo byonyine byerekanaga ko ububyutse nyakuri butangirira ku kwicisha bugufi. Ububyutse nyakuri ni umwuka wera wikorera wowe, nta n'ikintu na kimwe biba bikurebaho. Noneho ubu bubyutse rero reka turebe uburyo ki bwakomerejwe no muri Afurika. Mu myaka yakurikiye ububyutse bwa Azusa bwaje n'inaho muri Afurika. Hari abamisiyoneri baje baturutse muri Amerika bajya muri Afurika y'Epfo, bajya za Kenya, bajya za Nigeria, bajya za Congo na hano mu Rwanda ariho batangije za ADEPR. Bazanye ubutumwa buherekejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Uburyo bwo gusenga bujyanye no gushaka umwuka wera, bujyanye no kuvuga mu ndimi, bujyanye no gukira indwara, bujyanye no guhinduka kw'imitima, bwatangije umurongo mushya w'itorero rya Pentecote mu bihugu byinshi. Azusa Revival rero itwigisha iki muri kino gihe? Ububyutse bwa Azusa utwigisha ko Imana idakoresha ibihangange, ahubwo Imana ikoresha abantu biyoroheje. Nk'uko William Seymour yari umusore, nta bintu yari afite, yari umukene, ariko yari afite inyota yo gushaka Imana n'isengesho ryo kwiyiriza ubusa. Imana iracyashaka imitima yicishije bugufi, bene data, imitima ikinguye, imitima ishaka umwuka wera, atari mu magambo gusa ahubwo no mu bikorwa. Azusa Revival ni nk'urugero rutwigisha ko ntawe ukwiriye kuvuga ngo sinshoboye, ko Imana irashaka umutima w'uriya. Ububyutse ntabwo butangirira mu rusengero runini, hoya, butangirira mu mutima w'umuntu wemeye guca bugufi no gusenga by'ukuri. Ububyutse si ibintu tubona mu mafilimi cyangwa ibikorwa by'abantu gusa, ahubwo ni ihuriro ry'umwuka w'Imana n'umutima wawe. Kugira ngo ububyutse bukubere impamo, ni ngombwa ko ufungura umutima, ugaca bugufi, ugasaba imbabazi, ukihana ibyaha byawe, kandi ukiyemeza gukurikira Yesu. Hari ububyutse bwagiye buba kuri Pentecote. Uko byagenze biri muri Bibiliya, biri mu Byakozwe n'Intumwa ibice 2, uhereye ku murongo wa 1 ukageza ku wa 4, ubona ishusho y'uko Pentecote byari bimeze. Umunsi wa Pentecote, umunsi ububyutse bwa mbere bukomeye bw'umwuka wera, umwuka wera yamanukiye intumwa, bose buzura umwuka, bavuga indimi, kandi abantu barenga 3,000 bahita bakizwa uwo munsi. Inyigisho rero, iyo abantu bateraniye hamwe mu bumwe, umwuka wera yigaragariza ababashije kumwitegura. Torero ry'Imana, nshuti z'umusaraba, impamvu mbanjije kuvuga ibingibi byose, ndimo ndabisasira kugira ngo tugere ku byabaye ejo bundi muri Grace Room. Njyewe nabwita ububyutse bukomeye mu Rwanda bwa minisiteri ya Grace Room yashinzwe na Pastor Kabanda Julien, kuko mu gihe isi yose ihora yifuza ibimenyetso by'imbaraga z'Imana, natwe twabonye ubwo bubyutse bukomeye butangaje, bwatangiye mu buryo butunguranye, ariko bukaba isomo rikomeye ry'urukundo n'imbaraga za Gikristo. Hari abantu benshi, njyewe ndibaza guki ibikorwa by'Imana byinshi, Imana ntabwo ishoboye gukora ibitangaza, abandi ikibaye cyose bari kugitwerera Satani. Ikibaye cyose ngo ni Satani, ikibaye cyose ngo ni Satani. Grace Room ndagira ngo babwire ko kumanukirwa n'umwuka wera si cyaba ari igitangaza, kuko Grace Room imaze imyaka ingahe, kuko ni umunsi w'1500 kuko Grace Room yafunze kuwa 4 ushize, nibwo yateranye bwa nyuma, aho hari habaye isabukuru ya Pastor Julien, niyo materaniro yabaye ya nyuma, kuko kuwa 6 muri weekend nibwo twagiye twumva itangazo ngo ryasohotse. Mu magurupe twese twabyumvaga, kuko twabonaga itangazo first of all tukibaza urwego rwa leta rukora nijoro nako rukora muri weekend, bikatuyobera. Ikindi cya kabiri tukumva tukabona itangazo ntago risinye,
ariko uko amasaha yagiye yicuma ugenda umenya ko ari inkuru y'impamo kuko n'ibinyamakuru byose biturika birandika pe. Ndagira ngo ngarurireho amashusho gatoya ubwo twari turi mu biterane bya Thanksgiving byo gushima Imana. Ni ibiterane ngiye narabyitabiriye byose, nitabiriye edition ya mbere, nitabiriye umunsi wa mbere, wa kabiri kubera akazi sinajyayo, ariko edition ya kabiri iminsi 3 yose nagiyeyo muri arena. Abantu twaje kwishimira Imana, abandi ibitangaza batangira kubyitirira Satani, batangira kuvuga ngo ariko ngo hoya ngo bari abantu ngo baje gushima Satani. Twebwe twazanye amabanderole yanditseho iby'Imana yakoze. Nta wigeze uvuga ngo Satani ngo yagize gutya. Buri mwumwe n'ubuhamya bwe n'uburyo yagendanye n'Imana, yakoraga banderole ijyanye n'icyaje kubwira Imana. Ubutumwa bwahigishirijwe nta na kimwe kiri satanike kirimo. Nta wigeze avuga ngo Satani biki, nta wigeze avuga ngo Satani biki. Kandi umwuka wera waradusanze. Nibi by'abanyamakuru bari kuvuga, ndagira ngo nkucishirizeho video gatoya uburyo ki ibi ngibi byaje tubyiteguye, ahubwo si twari tuzi kizavugwa icyo ari cyo, ariko twari twiteguye ko abanyamakuru bagiye guhaguruka bakavuga pe. Maribambishwa hanyuma n'ibintu gusa tuvuga, agiye kwerekana umuzuko we, agiye kwerekana ko ari ibimenyetso yasize, agiye kwenyine kwisubiranira ijambo. He's picking back the microphone. He's going to give life in abundance. He was not Africa, Europe, America, Asia, Australia. The time is now. The night is over. The morning has come. And the morning has dawned. The morning has come. Africa. The morning has come. The bright morning has come. And the sun has risen. And the light has come. And the darkness has fled. The time of seeing many turning back to Christ is now. The time of seeing knees bowing down to our God is now. Intercessors all over the world. Listen to this carefully. Pray. Thank you, God. Because Jesus, the name of Jesus is lifted high again. It shall not be like that. For those who wait upon him, they shall never be put to shame. Servants of the Almighty shall not be like that forever. For those who wait upon him, they shall never be put to shame. Families are being delivered. Ibinyamakuru bigiye kuvuga, pastor bivuge, atari uko bishaka kuvuga, ahubwo bagiye kuvugishwa. Ikintu cya mbere nk'uko twabibonye muri ubu bubyutse bwo haruguru, icyatangizaga ububyutse ni ugusenga no kwiyiriza ubusa no gushaka Imana, umutima ushaka Imana. Pastor Julienne kubona abantu benshi arabimerita kuko yazanye doctrine itandukanye n'iyayo, yigishije umuntu kwisengera. Abapasiteri bo mu Rwanda bari baramazeho abantu amafaranga ngo uyu nguyu ngozana ibitambo ngo tukuzamukire ngo tukugire ku masengesho, aho abantu bari basigaye bavuga ngo mwandike ibyifuzo mukabihereza pasiteri, wagatega indege ngo agiye kubitwikira ngo muri Isiraheli, ngo agiye kubitwikira ngo ku musozi w'amasengesho, mukamuteranyiriza amamiliyoni. Ijambo ry'Imana ryari ryarahindutse iguriro. Pastor Julienne araje yigishije abantu kwisengera, arakubwira ati wowe ubwawe pasiteri wawe
umwuka akoresha ni Imana yawutanze, ni Imana mubwira, ni Imana imwe. Kubera iki wowe utazamuka ngo ujye kwisengera kandi Imana ikakugirira neza ikaguhindurira amateka? Kandi twagiye tubona impinduka aho abantu bashimaga Imana, ati njye nagiye mfata ikiganza ndambika ku mwana wanjye ndavuga ati dayimoni sohoka. Umwana yikubita hasi arabohoka arakira. Hari abamama bagiye basengera abagabo babo, ingo zariyubatse. Satani yubaka ingo ni iyahe? Satani ikiza depression ni iyahe? Abana bari bari mu biyobyabwenge, abana bari abatinganyi bano ruharwa, umutima wabo warabohotse. Ubu ngubu ni ababyeyi bakize indwara. Nk'uko twabibonye, gusenga no kwiyiriza n'umutima ushakisha Imana nicyo gituma umwuka wera amanukira mu bantu. Twarabibonye muri Azusa Street, nibwo bubyutse mbabwiye bwa mbere, habereyemo ibintu bimeze nka kuriya. Itorero ry'Imana mukanguke, mwifate ibitangaza byose bibaye byose mubitwerere Satani. Mugenzura umuntu ese yigisha iki? Abenshi numvishe none barimo baravuga ngo RGB ngo yatangaje yuko ngo Pastor Julienne ngo yafashije abantu bake, abana bavanye mu muhanda. Wenda abo ni bake, reka tuvuge ko ari bake, ariko noneho umwana wakize ibiyobyabwenge nk'uyu mwana Freedom ni umujene muto, ariko ngo yakoreshaga amafaranga arenze amadolari 800 kugira ngo ibiyobyabwenge bitere mu nshinge. Hari bitaba mu Rwanda baremeraga bagatega, reba gutega ukajya mu Bugande cyangwa ukajya Kenya kuzana ibiyobyabwenge gusa. Ariko barabohotse, ni abakozi b'Imana. Muri kino gihe yakubwira ibyo yagezeho, amaze kwiyubakira inzu, amaze kugira gute, isanamitima ubwaryo ryakoretse nta gaciro na kamwe warihereza hariya hantu. Imana yarakoze imirimo n'ibitangaza, kandi byaturutse gusenga no kwiyiriza ubusa. Umuntu ageze ku munsi w'1500 asenga yiyiriza, wowe wicaye aho ngaho n'umunsi umwe wakunaniye urimo kujajinga. Daniyeli yasengaga 3 ku munsi. Twese dufite icyo bita Daniel style, turasenga buri munsi mu gitondo, saa sita na nijoro tuba tugomba kwegera Imana tugasenga. Iyo bayita Daniel style. Daniyeli ubwe gusenga 3 ku munsi no kubaha Imana si byamukijije mu rwobo rw'intare. Abo babaga bari kumwe ba Saduraka, Meshaki na Abedinego, gusenga no kugambirira gusa tuziyandurisha ibyo kurya byaterekerejwe, ibyo kurya by'ibwami byaterekerejwe ibigirwamana. Bacanira umuriro wabajugunyamo si bashya. Ngaho reba iyo haba hari ibinyamakuru birimo birafilima iyo scenario, byari kuvuga tono babantu ni Satani ubwabo na torero ry'Imana. Mureke twemera imbaraga z'Imana ko zikora. Umwuka wera iyo ufunguye umutima nawe aragusanga. Ntawe ufite igipimo cy'uburyo umwuka wera wuzura mu bantu. Mose yawubonye nk'inkuba zikubita umusozi reba ahantu Bibiliya ivuga yuko ngo Abayisiraheli bose birutse, kavuga ati Mose jyayo wivuganire nayo, ibintu twumvishe biratangaje, genda uvugane nayo uraza kutubwira. Bagize ubwoba kubonana n'Imana, guhindurwa n'Imana ni ibintu bisanzwe. Ushobora guhura nayo ugasakuza nk'uko hano twabibonye muri buno bubyutse. Hano nuko harimo amashyari menshi, sinzi niba ari Satani yafashe intebe. Ubundi ububyutse twakagombye kwita tubwandika tukanamushyigikira, ahubwo kuko akoze ibyo abandi bananiwe. Niba iwanyu bidahari, niba iwanyu umujya muri Yorodani mukavamo nta kibaye, ndagira ngo nkubwire yuko Grace Room bari abantu babatijwe bari bamaze hafi umwaka wose, niba utanarengaho gatoya, sinibuka neza, ariko ni hagati y'umwaka n'umwaka n'igice barimo bariga bigishwa umubatizo icyari cyo, kuzura umwuka wera icyari cyo. Bari bageze mu bihe bategereje umwaka wose, biyiriza basenga bavuga ati Mana ningera hariya uzanyiyereke. Umwaka wiga. Mu gihe hari amatorero mwebwe iwanyu nuko mubatiza abantu mwabigishije, umuntu yemera Yesu n'umwami n'umukiza ku cyumweru, kuwa gatatu ngo hari umubatizo.
mukagenda mukabatiza. Yesu Kristo ntiyigeze apfa guhamagara intumwa gutyo gusa. Musome Bibiliya, Yesu Kristo yarabanje arabigisha, ntabwo yapfuye gutoranya. Yanakoze evaluation nyuma yo kubigisha, aragenda atoranyamo bake, arongera aragenda. Ntabwo yabwiye n'abantu ngo muntoranyirize, we yarabitoranyirije, abanje kubigisha. Uru rugendo kubatizwa si ibintu byo kujya mu mazi. Igihe cyakageze tukamenya ko kubatizwa atari ibintu gusa ngo byo kujya mu mazi. None wambwira n'ibiki bibaye pisine ivuyemo abantu barimo barayogamo, abandi bayibatirijwemo buzuye Umwuka Wera. Gira ni ikimenyetso cyo mu mutima, n'impinduka zo mu mutima. Rero niba ariho muco wa Grace Room, twebwe none ubu nta byifuzo twari dusigaye dufite, kandi abapasiteri barira ku byifuzo by'abakristo ngo nimubyandike tubijyane tujye kubitwikira ku musozi, ngo nimubimpe ngo umushumba bipfukameho, ngo mumuhe n'itike ajye kubipfukamaho ku musozi, ngo nimugire gute, ibiganza byanyu buri munsi. Umubyeyi aratewe ngo nuguhamagara pasiteri uri kantarange ngo naza musengere. Umubyeyi umwana wararwaye ngo nugutegereza profeta akaza. Fire, ufite ububasha n'ubushobozi. Umwenda wari ukingirijwe ahera waratabutsemo kabiri kugira ngo buri umwe wese yigerereyo. Nawe wasenga Imana ikakumva. Imana si yashyizeho limite ngo izumva profete gusa. Nawe nusengana umutima wicishije bugufi, Imana izakumva. Yesu yigeze kubwira abigishwa yabaciriye umugani, abacira umugani w'umugabo wagize abashyitsi nijoro, hanyuma akajya kubwira mugenzi we ati yewe mugenzi wanjye wampaye ibyo nakiriza abantu bashyitsi. Undi arabwira ati se ko nugariye, ko naryamye n'umugore wanjye n'abana banjye, ko twiryamiye, kuko uragira ngo tubigenze gute? Ariko Yesu aravuga ati ko yamutitirije ngo none mwebwe data azabura gute guha Umwuka Wera abawumusa? Ninde muri mwebwe wasaba umwana we yamusaba ifi akamuha ibuye? Ninde yasaba umugati akamuha ibuye? Ninde yasaba ifi akamuha iscorpion? Ninde yasaba ijya akamuha inzoka? None ko muri babi muzi guha abana banyu ibyiza, data wo mu ijuru azabure gute guha Umwuka Wera abawumusabye? Ndagira ngo nkubwire ko twebwe nta yandi masengesho twari dufite, yari ayo gusenga Imana, twiyiriza, dushima. Nta gusaba, ni ugushima. Ikintu twasabaga cyonyine ni Mwuka Wera. Gushima, saba Mwuka Wera. Shima Imana ibyo yakoze, usabe Mwuka Wera. Kandi umutima ukinguye Pastor Julienne yadushyizemo niwo watumye Mwuka Wera aza akagwira bamwe bose. Nanjye ubabwira ibi ngibi, nzabaha ubuhamya nyuma uburyo ki byari bimeze, ariko n'uyu ni Umwuka Wera uvuga ati reka dutanga umucyo, reka tugire icyo tuvuga, reka tugire icyo dukora. N'uyu ni Umwuka Wera bene data. Twahawe imbaraga z'Umwuka Wera kandi twanyukanyutse Satani yagize umujinya, turabizi, arimo arakoresha abantu abari bo bose, ari gukoresha bagize gute, ari gukoresha batazi n'ibyo gusenga, aba ba jihadi w'umusilamu, ari kujajinga buzuye Umwuka Wera. Umwuka Wera ni ikimenyetso cy'Imana mu bantu, kandi Satani yafashe intebe ahantu hose, ugasanga abo ba DJ Brian babatinganye nk'umuntu wabatije Jackie, amubatiza ku cyumweru, ntabwo nzi igihe amubatirije, ariko haciyemo umunsi umwe tumubona ari kwamamaza mu nzoga ngo za B1, tumubona ari kuvuga ati ngenda sambana. Nk'ubwo wamubatije umwigishije iki? Wamubwiye ko kubatizwa ari iki? Muri make abenshi bumva ko kubatizwa ari ukubira mu mazi bagataha bakajya kurya inkoko, bagakora celebration, bagatumira abantu. Ariko kiriya ni ikimenyetso gikomeye cyane. Tuzakomeza tuganire, nzakomeza mbabwire, reka mbe ncumbikiye ahangaha, ariko
babwire bene data, mureke gutera ngo mwiterwe, mureke gutera. Satani nta bitangaza akora, Satani ntago ashobora gushyiramo umuntu impyiko, umuntu wavukanye impyiko ituzuye, Satani akamutereramo impyiko akamushyiriramo n'indi ya kabiri. Satani hari umupapa washimye Imana, umupapa wari umuyobozi i Muhanga, yashimye Imana muri arena, yari umusinzi ugurisha ibintu. Abana baburaye we na televiziyo bari gucungiraho, wenda umunsi arayifasha arayigurisha agiye kunywa. We icyamukuruye yabonye noneho umumama yari yigize, mama yayoboraga abana n'ubumuga, abona atanga ubuhamya ngo harakiza, avuga ati uyu wenda mwiyiziye, aha nta butubuzi burimo, reka njyeyo. Ageze harakira. Ubu ni intangarugero mu rugo, intangarugero mu rugo, abayeho neza, abana baratuje, ababyeyi baratuje, inshuti zaratuje, uwo yahoraga yiba baratuje. Ni byinshi, imirimo y'Imana irahari kandi hari amavuta, hatondagirwa n'inshishi. Ikibabaje ni uko n'abapasiteri bahamagawe nabo bari gufata umwanya wo kwijandajandika muri ibi bintu. Duhumuke, Imana tuyiha agaciro mu buzima bwacu. Umunsi umwe umugabo bita Gahini n'uwo bita Abeli bagiye gutamba ibitambo, maze Imana ishima igitambo cya Abeli kuko yagitambanye umutima mwiza, umutima ukingutse, umutima utuje. Icya Gahini kiragawa. Gahini ahita agenda yica Abeli. Amaze kwica Abeli, Imana yamubwiye ikintu gitangaje, avuga ati se wowe nukora ibyiza ntuzemerwa, ngaho nawe bigerageze, ufate imyaka 2 uyiyirize. Reba 5 harimo imyaka hafi 4. Ni ukuvuga ngo kuva 2020 Pastor Julienne ntagaze ibiryo byo kumanywa, ari gusaba umwuka wera, ari gusaba imbaraga z'Imana, none ziramanutse, utangiye kubyita satani. Duhinduke torero ry'Imana, duhinduke abakristo, tugenzuze umwuka wera, gusenga no kureba icyo Imana ibivugaho, aho kwihutira kuvuga, aho kwihutira gusakuza, kuko ntago iki ari cyo kizerekana yuko ibintu ari iby'ukuri.